ya ni Katy Perry indirimbo yayise Unconditionally. Jade gusoma mu Kinyarwanda ijambo ku rindi ati oya ati se naba negereye ndi hafi ati se buri kimwe mbona koko ya byose byaba birimo indani bihari ya ati gora ubikeka utabyizeye niko byakagenze birakwiye iteka ntabwo njya ntungurwa ntibijya bihinduka ya unconditionally ya nta kondisiyo n'imwe ati nzagukunda kandi ya nta kintu nitayeho ni Jade gusobanura mu Kinyarwanda ati ntabwo banyifite kano kanya ati reka nigendere mbe nuje ya ati nzagukunda kandi unconditionally nta kimwe nitayeho ya ati nyegera kandi nkuko usanzwe ndi iruhande ya ati si ngombwa kandi utsaba imbabazi ngubwire ngo mubabarire ati rega menya kuri uw'agaciro ya ati iminsi yawe mibi kandi nzahindura myiza ya ati nzaca ndetse no mu miraba ati kuko kandi ngukunda ibyo nicyo nzabikorera ati I love you nzagukunda ntacyo nitayeho ya unconditionally I love you unconditionally ya ntacyo ngendeho ya mana abandi ibi bintu barabyumva ati ntabwo mfite ati reka ngende mbe nibohoye ndi kuri nuje ati nzagukunda kandi ati ntacyo nitayeho ati fungura umutima wawe noneho ureke itangiro ritangire cyangwa se ritangire ati fungura umutima wawe ati fungura umutima wawe ati fungura umutima wawe tureke byose bitangire ya ati kwemeranya nicyo kintu cyonyine gituma umuntu yibohora by'ukuri ya ati byose uzabinkorera basi ni ikibazo yibaza we do this for me ya ati kandi ntacyo nitayeho mesha subscribe umenye neza ko wakoze subscribe tujye tubana buri gihe ati ntacyo nitaye unconditionally I will love you unconditionally ati ntabwoba kandi ngifite guhera aka kanya ati reka nigendere mbe ntuje ndi free ati kuko nzagukunda ya unconditionally ni Katy Perry wakugezagaho cyane mu ndirimbo nziza yise Unconditionally nta kondisiyo n'imwe tu ya we love you unconditional ati nzagukunda ntacyo nitayeho ni amagambo y'akaririmbo Katy Perry niwe muhanzi ya Jade nawe asobanura ijambo kuri ni mu Kinyarwanda kimenye neza ko wakoze subscribe tujye tubana buri gihe indirimbo nshyize hose ujye uyireba ya nuko kagenze.